hagarara iri jambo wirirengaho. Iby'Imana ntago byibwa. Dawidi bamugeneye kuba mu ishyamba ngo aragira intama, nyamara Imana imubona mu mwami. Irangije itegeka ko bamuvana mu ishyamba bamuzane, yimikishwa amavuta nk'uko Imana yari yagize gute, yari bishaka kuri we. Birashoboka ko nawe hari aho bagushyize kubera impamvu, birashoboka ko hari kategori bagushyizemo, birashoboka ko uhagaze mu kazi katarakawe, birashoboka ko umaze iminsi ku ntebe utarugenewe, byanakumvikana ko umaze iminsi ku musozi utakabaye uriho, ariko ndagira ngo nkubwire kuri uyu mwanya no kuri uyu munsi ngo iki Imana yakuvuzeho gifite imbaraga kurusha ibyo abantu bakuvugaho, kurusha ibigerageza uri guhangana nabyo, kurusha intambara urimo gucamo, kurusha gereza wicayemo uyu munsi, kurusha ibitaro uryamyemo, kurusha ububohe uboshywe, kurusha amarozi bakohereza ndetse nayo bakuroga, kurusha amagambo bagutumaho ndetse n'inzandiko bandika ku buzima bwawe. Iby'Imana ntibyibwa. Icyo Imana yakuvuzeho kiraje kigusohoreho, kiraje kikugereho, kiraje ukibone mu izina rya Yesu. Kandi nkubwire ngo Imana niza kugutabara, si ngombwa ko ivugana n'abanzi bawe, no, si ngombwa kwica kuba mutavuga rumwe, si ngombwa kwinyura kuba mudahuje, aho kuko isaha yo gutabarwa kwawe igeze. Niko Yesaya 50:7 hambwe ngo kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nacika intege, ngo ahubwo ngo mu mutwe wanjye, haleluya, hakomera hakamera nk'iki, nk'urutare, ngo ni nacyo gituma ntazakorwa n'isoni muri cya gihe cyo kugira gute, cyo kumwara. Ubutabazi bw'Imana buri kuri twe, imbaraga z'Imana ziri ku buzima bwacu, amasezerano Imana yatuvuzeho ntiyahera. Niba iby'Imana bitibwa, nta muntu uziba umugisha wawe, ndemera ko yawukereza, ariko amaherezo ugomba kukugeraho mu izina rya Yesu Kristo. Birashoboka ko bakohereza aho wari udakwiriye kujya kubera akagambane k'abantu, kubera kwangwa, kubera n'izindi mpamvu, jaruzi iriho, haleluya. Ariko nkubwire ngo iby'Imana ntabwo byibwa, iby'Imana ntaho bijya. Abantu baza mu iduka ryawe bakaguhombya, ariko ntiwakinga iyo miryango Imana itarasinya. Iby'Imana ntago byibwa. Imana ishimwe cyane.